Ibyiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu n'umunyamakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rwahisemo uburyo bwo kubaka igihugu ruhereye ku rubyiruko aho guhera hejuru ku bakuze. Naho bamwe mu bahinga mu bishanga murenge wa Gatsibo barasaba ko bavanwa muri jejo niba bazakomeza gukorera muri iki gishanga cyangwa se niba bazashyirwamo ibindi bikorwa ngo dore ko kuri ubu bemerewe guhinga ibihingwa byera vuba. Turazamo kwerekeza hanze y'u Rwanda kuri wa gatatu tariki ya 23/2023. Komiseri mukuru wa polisi muri Kansai Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Donatien Mikanda Godfrey yapfuye yarashwe n'amabandi amusanzwe mu rukerera aho yari atuye. Reka tubahe ikaze amakuru yacu ku buryo burambuye. Mugiye kugezwaho nanjye Marie Pamiyo Nkuru ndetse na Eve Iradukunda afatanyije na Ferdinand bagiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Mbese kwa mugusha ukayasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye, reka tuyahere kuri inkuru aho Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rwahisemo uburyo bwo kubaka igihugu ruhereye ku rubyiruko aho guhera hejuru ku bakuze, aho umukuru w'igihugu yatanze ubutumwa kuri 23 kanama ya 23 ubwo yari ari mu birori byo kwizihiza imyaka 10 ishize hatangijwe gahunda ya Youth Connect. Gahunda rero ya Youth Connect yatangijwe mu ya 12 na guverinoma y'u Rwanda ifatanyije n'abafatanyabikorwa bayo barimo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku iterambere UNDP. Aho rero umuyobozi mukuru wungirije wa UNDP mu Rwanda Vasha Redcar Palepu yashimye ubuyobozi bw'u Rwanda burangajwe imbere na Perezida Paul Kagame. Yavuze ko kubaka hari ubwo bisa naho bigaragara guhera hejuru ku bakuze, ariko mu by'ukuri bikwiriye guhera hasi. Aho umukuru w'igihugu yashimye abafatanyabikorwa barimo UNDP Koika n'abandi bakomeje urugamba rwo guteza imbere urubyiruko kuko ari igihugu cyubaka giherege ku rubyiruko. Perezida Kagame yavuze ko Abanyafurika bemera Imana nk'abandi ndetse binagaragara ku mazina y'Abanyarwanda, ariko byagera ku musaruro n'iterambere ngo bikanga. Yavuze ko kugira ngo ibyo byose bishoboke bisaba kwihesha agaciro, ukanga agasuzuguro kandi ukiha intego kugira ngo ugere ku cyo ushaka. Yasabye urubyiruko rusaga 2000 rwitabiriye isabukuru kugira icyerekezo no kutemera kuba hasi buri gihe ku buryo biha urwaho basuzugura Afurika bibwira ko nta bushobozi bwo kugera ku iterambere ryaba riturutse ku rubyiruko. Naho bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishijwe na zimwe mu nzego z'ibanze zibatoteza ngo iyo batanze amakuru. Jacques Tushime. N'abaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe na bamwe mu bayobozi bananirwa gukemura ibibazo by'abaturage ngo byakumvikana mu itangazamakuru bagatangira kubatotiza. Iyo uvugisha ukuri utanze amakuru y'ukuri iteka bakugendaho nk'abayobozi kandi baradutotse cyane. Ubwo habugenda ukumva reka data ukadutoteza baruwa n'abagiye bafungwa, ntago nzi ngo ni bangahe ariko bagiye bafungwa. N'ubu hari uwo ndazi ko yari yafungurwa abo bafunze kubera kubaza baramujanaga bakabamushizemo. Ubwo urenda niyo mpamvu n'umuturage wa muno wese nta muturage hano wavuga ati ibi ndabizi, ni ukuburi yo yerekera ati baranjana. Ubu n'ibi ngibi ni kuba nabivuze nabwo nafite n'ubwoba kuko wenda bararabandaririye iwanje kuza kumfata ndacyo nakoze. Oya, umukuru abatangwa ariko umuntu aba anafite imbungenge yuko icyo umuntu ababajije gifite ishingiro bakatwereka ko kidafite ishingiro kandi gifite ishingiro. Ubwo rero buriya tugatija dutinya kuja kubivuga ngo dutange ubuhamya ngo tubisobanure tugatinya ko baje kudufunga. Uyu muturage akomeza avuga ko ngo nyuma yabo baganiye n'itangazamakuru ku karengane kakuriye mugenzi wabo ngo ubuyobozi bw'umurenge bwategetse ubw'akagari ko bwajya guta muri iyo mba abaturage bose bagize icyo bavuga ku kibazo cy'umuturage mugenzi wabo. Bivugwa ko ngo cyabaye agati iranzamba mu nzego z'ubuyobozi yahenze ngiye ku itariki ya 21 hari mu gitondo karekare ngiryamye numva barankomangiye ngo nimbyuke mbabaje ngo mbe bari kunshakira iki barambwira ngo bandumwe na Gitifu Gitivu wa kagari. Icyatumye bari kumfata nuko natanze amakuru
nyayo nyahagazeho n'amaguru yombi kandi nta muntu nagambaniye nta muntu natutse nta burashebeje igihugu natangiye amakuru uko nyazi nibwo ubwoba bwamfashe nyuma yo kubwirwa yuko ngo nzafungirwa Nyabishongo ngo nzabyuka napfuye naguye muri kanevu ngo imodoka zizaza ari filime zikantwara nahise mvuga inti ishyamba ntabwo ari ryero nshobora kubikinisha Sibomana ndabyumva ariko umuntu n'umuntu ashobora no kubikora Satana agashigikira imigambi mpita nandikira DPC wa karere ka Rubavu nishinganisha menyesha RPC menyesha n'izindi nzego amabarunda yafite ndaza kuyabereka aba baturage bakomeza bavuga ko imyambi ituma bamwe mu bayobozi batutiza abaturage ngo nuko baganiye n'itangazamakuru ariko baba barananiwe gukemura bimwe mu bibazo by'abaturage bityo bakumva badashaka ko byajya ku karubanda bumva ko ibibazo bavuga ngo bahora muri ngo bazabikemura waba utanze amakuru ku gihe rero niyo bituma bakugendaho BTN TV ganira na guverineri w'intara y'Uburengerazuba abitegeye ku François yatubwiye ko ari uburenganzira bw'umuturage gutanga amakuru anaboneraho kubasaba ko mu gihe barenganijwe n'umuyobozi bagana bamukuriye bakarenganurwa gutanga amakuru se ikibazo sibyo nta wagize ikibazo uzagira ikibazo ngo yatanze amakuru ubusegeye ko ndi kuyaba hari ikibazo mfite uzagira ikibazo ngo yatanze amakuru hakagira ushaka kumurenganya dufite inzego zubatse uyu nakurenganya undi ntazakurenganya uzage ubigeza ku buyobozi cyane cyane abamukuriye bamubaza impamvu yabaza umuturage impamvu atanga amakuru gutanga amakuru ntabwo ari icyaha ahubwo ngira ngo niba nibuka neza itegeko ritegeka abantu bose gutanga amakuru kandi agatangirwa igihe ni bimwe bifasha inzego z'ubuyobozi n'umutekano gukumira icyaha kitaraba Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Amakuru yacu tuyakomereze hanze y'u Rwanda aho tujye kwihera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho kuri uyu wa gatatu tariki ya 23 kwa Ntwarama 2023 komiseri mukuru wa polisi muri kase muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Donatien Mikanda Godfroid yapfuye arashwe n'amabandi hamusanzwe mu rugo ruherereye muri Kikapa abaturanyi bewe mu gace ka Kamarenga bumvise urusaku rw'amasasu rw'abakanguye batangaje ko ibi byaba aye mu masaha 9 zo mu rukirira hagataho General Silvano Kasongo ukuriye igipolisi cya Kongo utegerejwe muri Tsikapa mu minsi iri imbere hamagariye abaturage gutuza kandi hatangaza ko iperereza rizakorwa na serivisi ze kugira ngo abakoze icyaha batabwe muri yombi kugeza ubu umurambo wa komiseri mukuru wajyanywe mu buhukiro bw'ibitaro bikuru bya Tsikapa nk'uko inkuru dukesha Media Kongo akadomanet yabitangaje ishwa ry'uyu mupolisi rije nyuma y'amezi make hishwa ry'umushinjacyaha mukuru mu rukiko rw'amahoro naho muri Tsikapa naho nyuma y'ibyumweru bibiri hadutse inkongi yashegesha ikirwa cya Maui muri leta ya Hawaii inzego z'ubuyobozi zatangaje ko abantu bagera ku 1,100,000 bataraboneka inkongi rero nicyo kiza gikomeye cyahitanye abantu benshi muri leta zunze ubumwe za Amerika mu myaka 100 ishize aho byavuzwe ko hari abagera ku 115 mu gihugu cy'ubukerarugendo wa Lahiana wari utuwe n'abagera ku 12,000 warahiye none kuri 1,000 urutonde rw'aba buri birengero nk'uko bitangazwa na polisi ishinzwe ubutabazi urwego rw'igihugu rishinzwe ubutasi imbere muri leta zunze ubumwe za Amerika FBI rwatangaje ko rugiye gutanga umusanzu mu bikorwa byo kumenya amakuru y'abataraboneka kugeza ubu kwa kabiri ku munsi w'ejo FBI yabaraga abantu bagera ku 1,100,000 ndetse ngo umubare ushobora kwiyongera aho urwego rero rwashyizeho umurongo wa telefoni utishyurwa rusaba mu miryango y'ababuze ababo kukoresha batanga amakuru
Uko bimenyereye mu masaha nkayangaho twageze bimwe byaranze uyu munsi mu mateka bimwe byaranze tariki ya 23 Kanama ni umunsi wa 2036 iminsi igize umwaka ariko hasigaye iminsi 129 kugira ngo uyu mwaka 2023 ube wagera ku musozo naho umwaka w'1799 Napoleon Bonaparte niwe yavuye mu Misiri yerekeza mu Bufaransa agiye kwambikwa ikamba ry'ubwami mu mwaka w'1990 Ubudage bw'Uburengerazuba n'Uburasirazuba bwatangaje ko buzongera kwiyunga bigakora igihugu kimwe tariki ya 9 Nzeri umwaka w'1990 mwaka w'1994 Eugène Braun umwirabura rukumbi watwaraga indege mu ntambara ya mbere y'isi yose yazamuye mu ntera ahabwa ipeti rya Lieutenant rya kabiri umereza makuru yacu mu karere ka Gatsibo kuremwe mu bahinzi bahinga mu bishanga byo mu murenge wa Gatsibo bari mu rujejo bavuga ko babwiwe kuba bahinga ibihinga byera vuba bakibaza niba bazakomeza guhingira muri ibi bishanga ika byinshi kuri inkuru tubaze Janvier Kamanza turi mu rujejo mu byukuri ntago tuzi ibyo turi gukora ntago tuzi uburyo kitwaba tugihagazemo nimba mwamuhatwaye burundu ko tutakongera gusubiramo cyangwa se aba ni bamwe mu baturage mu murenge wa Gatsibo bahinga mu gishanga gihere mu kagari ka Manishya bavuga ko bari mu gihirahiro ku hazaza h'iki gishanga ndetse bagaragaza imbogamizi ko bashobora kucyakwa kikegurirwa abikorera bo amakuru turimo kuyumva ko rimwe rero twumva bavuga ngo bazashyiramo idamu hanyuma ubundi bakavuga ngo bazahingamo umuceri ntabwo turamenya neza amakuru ko ahagaze ntabwo nta makuru afatika dufite twumva bavuga ko uretse ko n'abaturage bavuga ngo wenda bazashyiramo idamu ntabwo tubwo ibiravugwa gutyo ariko meya we yatwibire ko bazagihingamo umuceri bo ingaruka umva bwo yihingiraga mu tuboga cyangwa utujumba icyo wenda bashobora kuzibeshaho kino gishanga hari igihe bigeze kugikora baragikoramo drenage byo bita drenage noneho bakora inyigo nabi batazi ko hari amazi aturuka ahandi aza noneho haza kuzamo amazi y'umugezi witwa wa Rufu uza ibintu byose urabisiba bihindura zero hanyuma ubwo barahomba ntibabikora intego ntibayigeraho nibatiga neza rero aya mazi uburyo abari menshi y'imvura yaguye amazi abari menshi cyane kuko hari uzura ku buryo nta kintu ubona yarengeye ibintu byose nibatiga rero neza nanone bishobora kuzaba ikibazo kubera amazi menshi ahari turi mu rujijo mu by'ukuri ntabwo tuzi ibyo turi gukora igishanga nimba tuzakomeza tugahingamo uko twishakiye imbuto dushaka ntabwo tubizi ntabwo rwose turamenya icyerekezo niyo makuru dufite nta cyerekezo ubu dufite nimba igishanga tuzaguma tugahingamo nimba muzatubwira imbuto tuzahingamo ubwo mbese muri make ntabwo tuzi icyerekezo rwose turi mu rujijo amakuru turimo kumva nayo kutubwira ngo igishanga ngo bazaza kugikora ariko uko bazagikora ntitukuzi kimwe nuko harava ngo bazaza bahingaho umuceri haravuga ngo bazadigiga bashyiremo amazi ubwo mbese muri make ntabwo tuzi icyerekezo turasaba ubufasha aho ngaho bwo kudusobanurira nyirizina icyerekezo cyo twaba duhagazemo muri ino minsi mu gihe tukirimo gukorera habaye imbogamizi ariko kugikoreramo ariko mu gihe turi abaturage bagituye nitwa twakonyoye ubwo nitwebwe twagikoreragamo ubwo rero nyirizina kuba mwaba mushaka kugikoreramo ubwo ntago tuzi uburyo kitwaba tugihagazemo nimba mwamuhatwaye burundu ko tutakongera gusubiramo cyangwa se nimba twabonamo n'akazi tugakoramo tukabona ikidutunga ubwo mbese nuko niko bihagaze niko tu niba mwagitunganya tugasubiramo tukagikoreramo ubuyobozi bubitwemerera gitunganya tukagikoreramo abakomeza basaba ko bavanwa muri icyo gihirahiro bakamenya uko bategura igihembwe gishya cy'ihinga ese cyangwa niwo nimba ariwo bagumye bakagikoramo cyangwa se bakaduhamo n'imirimo ubwo ntabwo tuzi icyerekezo muri make bamara gukora inyigo neza bazadukorera inama batubwire kuko nk'ubu baratangaje baratubwira ngo tuzahingemo ibijumba n'imboga ibintu bisa nk'ibyera vuba ubwo ntabwo tuzi rero igihe bazatangirira
ariko nibamara gukora inyigo neza abayobozi bazatubwire ukuri uko bimeze ko bihagaze abantu bayo bafite uburongo bafubahije bagenderaho kuri izimbogamizi zigaragazwa n'abaturage ku mirongo wa telefone twavuganye na Sekayange Jean Leonard umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'akarere ry'ubukungu atubwira ko hariho gahunda yo kugitunganya mu gihe ibiza byakunze kurengera imyaka mu gihe cy'itumba kandi bakababizi twanabiganiye inshuro nyinshi ko hari umushinga wo kugitunganya kugira ngo kibyazwe umusaruro nk'ubukwe kuko buri gishanga uburyo bagihinga musanga ntabwo gitanga umusaruro ubu rero harimo hashakishwa isoko ry'uburyo cyatunganywa neza noneho n'ubundi nikimara gutunganywa n'abaturage bazongera guturamo bakagihinga nta wundi uzava hirya no hino bagikoresha noneho bakagikoresha ku buryo bwiza butanga umusaruro ku buryo kandi nabo batavunika ubonye uburyo barimo bagihingamo ubona ko birabasaba imbaraga nyinshi cyane imvura iragwa n'umwuzure ukaza imyaka yabo ikagenda ikeneye rero ko gitunganywa neza kugira ngo izo ngaruka zishobora kuba zaterwa n'uko imvura yaguye cyifuza zitazongera kubaho aruzura rwose ku buryo imyaka iyo bayishyizemo yose iruzura ugasanga irangiye barahombye ariko n'ubundi ni umushinga wari uhari uteganywa n'ubundi kugira ngo kizatunganywe kibyazwe umusaruro ukwiye cyo guhingwa mu kajagari n'abaturage bazasubiramo gukora guhinga nta bandi bazajya amazi aturuka mu misozi y'akarere ka Gicumbi ndetse n'andi mazi y'amasoko agaragara muri iki gishanga ni bimwe mu bitera imyuzure mu gihe cy'itumba bityo imyaka yahinzwe ikatikirira ari bimwe mu byagendeweho ngo iki gishanga kizatunganywe ku buryo bwo guhangana n'ibiza Janvier Kamanzi PTN TV mu karere ka Gatsibo umurasirazo bw'u Rwanda Mbashimi mwese mwemukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Eve ndetse na Ferdinand bari bari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngewe ndi Maripa Miyunguru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye